Ariko ibi bisigaye biba online nabyo. Yes. Yes, ninde se? Cyangwa ni wa mujama? Urabuze ukatama. Eh. Yero boss. Bite? So, Meze neza. meze neza nta kibazo. Sasa ikintu nari nguhamagariye ngo undebere uncane no kamera nyine, hari amashusho arimo ndashaka ko tuba twasiba. Ujya ashaka ko tubisuka? We. Se boss, nawe wayobotse umwuga wacu se? Uyarara. None se ibintu ko ntabikuzimo, waje kubijyamo tutunze? Kamera ndabona yaka, nta kintu kiriho, nta kadi mbonamo. Kado. Si yabikoranye suba? Ubu bizadusaba ko dushyiramo indi kadi byafata andi mafoto. Ni ugushaka kadi mugashyiramo, ariko kadi mba Ko nzifite. bisanzwe ifotora. Ibyo ntabwo mbizi neza kuko njye ntabwo nyikoresha. Ko nkurikije Kadi kubera ko mbona ntabwo akunda amafaranga. Ma rero nyine hari ibintu namenye, ariko ndi kwibaza bwa mbere ihurize. Ni ibiki? Umugabo wanjye afite none wowe ibintu byose waba wabyoroheje, mbona ibintu byose ngewe rega mama mfite ubwoba ko ejo hari ikintu kizangwaho mu rugo ntazinzi ngo bivaye bijya he, nta n'ikuru na rimwe nari mbifiteho. Komeza kunyishyura ibitaro no kungurira ibite. Ntahumura rwose. Azakomeza abikore. Azabikora pe. Nuko nuko ahubwo icyo nicyo numvaga ntakagombye ku icyo nicyo wakagombye gushyira mu mutwe wawe mwana, ukagitekereza ibyo gutekereza kuri abajya gusura. Yereke n'ibye n'abasura. Oya humura rwose, nagiye impungenge ko ibyo cyo azabikora. Icyo ndi kwibaza Njye ngo wigize hirya. Uvuga uzira. Ndimo nyine hari inyuma yo kukwereka nyine cyangwa se gutuma ubona urukundo ngukunda. Akenshi izakwereka uruhande rw'ukuri rwanjye, kwereka ukuntu uri umwana muri kuri wowe, kwereka nyine ko nta keza kanjye kuri wowe, ariko nanjye sinjye hari ikibi nkoresha. Ahubwo nari bagiye kukubwira bya deni nakubwiye bose yambwiye banki arifitemo, bya deni nakubwiye bose afite. City bank siye? Citibank ya ndajya wowe ikintu nshaka kuvugana. Video numvise se ni video ijyanye n'iki? Ni ukuri pe, mwakabyaramwe mukore subscribe kuri iyi channel ubundi.